Yafite umukunzi nyemera byatari none. Ariko umukunzi warubwira utaranyereka. Urashanza mukwereka. Tugende kari cyonzaniye se. Kombisira. Kombisi bakazi kandi. Wowe kibi cyawe rero reka mubwire wowe kibi cyawe mwana gashuka. Sibyo? Wowe ahantu mujyanye hose tumuza nicyo kibi cyawe. Aha rega ndabizi ko. Ariko sibyo yuko nubwo nanamukoreka tona kwezi. Tugende urabizi ko nta mikino. Reka mukwereka. Ariko wibukaga yuko Kazizi munsi atubwiye ko ari buze kutwereka umukunzi. Hajya gato. Uyu musajya no ku cyumweru. Ndakaswira wari wabyibagiye. Uzi ko yavuze ko ari butwereka umukunzi wiwe mushashya. Ihene zabyara ihene sha, ariko mfite amatsiko y'umuntu wa Kazizi. Ariko se nge ako wari. Reka ngewe urazi ukuntu mbishaka. Ako se icyaro tugende twihere ijisho turebe uwo muntu Kazizi yashituye. Tugende turebe. Tugende kabisa. Mugiye twabategereje mbona batari kuzara. Ngubu murasanga ka kantu batuguriye twakamaze. Cya nanjye kandi nawe ngapfunuye ubwo kamenga soma. Nyine ni ibyo twategereje. Batanaza n'ubundi turazinywa bazanategura neza. Kira cyana cyo unyitegereje gute. Adutaye n'akantu. Ariko nanjye nzabatamo icyana cyanjye hande. Ariko twatwaraye baba. Ariko none yewe bako. Ashaje rero. Naje no kujya no mugabo. Banagiharaye baba. Uzura kwanga ngo kwereka icyana. Nawe cyaka so mwana muzi. Imamo yitanze muzi. Uko mutazarimbwa muzanye icyaka ariko umwana uramuzi. Yatanzwe muzi. Iyi nama yose yateranijwe n'umugore wa Kazizi. Aho udafite amatsiko. Mwaje mukererewe. Oya ntakizo twihuse. Akira mara. Biga up kabisa rugendo n'umugore. Ndaje kabisa. Kabisa byitana n'ibyanyu. Ako boga. Genda vugisha Kazizi we. Kazi. Hano ni wawe. Kazizi yavuze. Hano ngenda vugisha. Kazizi yabwiye umugore ko nanjye anganza sana umwana wanjye anga. Nanjye hano umwana wanjye nzamuza. Nimba abahungu baza gutya tukishima gutya hanga. Ongera usome muri Kazizi wacu kabisa. Kazizi nkoresheje akazi mana yanjye nimba mu bukwe bwanjye nawe ariko azaba ameze. Iki cyunzwe mbize ubazakibiro ko. Ega ko icyana tubeshe kafi. Nta mugabo useka imbohe nawe ejo yaba ari we wa mugabo. Ariko akira freshness. Ariko zari cyo cyana cya muri nyire. Cyana cyawe. Cyana cyanjye ko nta kibazo cyane nk'umutware mu. Yicara hano. Ntabangamira Kazizi mu rugo iwiwe. Baze cyo nateye. Hano narumvisha amabara y'umuntu. Rahira. Usutinya imbwa umuntu w'umugabo. Ariko se niko tuvuga ngo utimbwa umuntu w'umugabo kadutuye mu rugo kwawe. Umugabo w'imbwira ryana yarandenda abizi. Oya nta muntu w'umugabo ukwiye gutinya imbwa. Ariko se ubundi kugira ngo yoro yimbwa. Wajya ngo ninagaye ni yoro yewe ngiye no kugera hanga hawe tukanabyina kamushikara. Ariko wa mugabo we nako Kazizi. Ibyo wigize urabiyo. Ahantu hose uzigaye ugera. Imbwa nizo zifite ijambo. Ariko kumsheti nta mugayo. Yirese kuri kwa nyina wabo kwa mama wabo bamubyara wa nyina wabo nawe yarazororaga nawe. Eduwacu twakuze duye. Eregaga mwese ntimuseke Kazizi. Iyi karitsiye nahabonye imbwa ingana n'imvubu. Siko nayibonye nkagira ni ibimasa bimwe bajya bagavanye mu Burusiya. Ufite ishingiro. Mama ni vuga gace ko iminsi ntangira kumva ibintu bije umubiri wanjye bitangiye kugira nkuko. Ariko nakomeje kuvuga cyane ngiye nazananye na Kazizi. Ambwira kaje kunyereka umukunzi. Yego umukunzi wamuzanye. Akira. Niwe negereje ibindi byose. Umugabo umureye mu ngata. Umureye mu ngata. Reka nanjye nibyo ndarindegereje kuba. Ariko zirabazaniye hano guhagarara hano nkazaya umureye mu ngata rwose. Kazi. Uri kunjisha icyanzanye hano ndakizida. Umwana wawe ubungu je nta kindi shaka ngo nafate telefone yiwe mahamagare kuko yavuze ko nyine kayishiriwe kandi ndamusanga hano. Wabuze amayinite tugutize. Mahamagare vuba. Ino nzogera ndaryoshye koko shani y'umukobwa bagiye. Jewe mfite mwiza. Jewe mfite amatsiko kuri abashaka kwameze nka Knowless. Oya nanjye hajamo ndahirira negereje kumubona kabisa. Nicyo cyonyine. Toze gatoya. Harya nimero ye 028 Anizi mu mutwe se. Ayuzi mu mutwe. Arayisaba nayivuga mu Gifaransa. Igifaransa, lo français. Ndabona yanditseho ngo sharing akana kanjye.
kamanze ndegere akana ngo k'ibiraso byiza. kamanze ndegere allo chérie uri ko mutegereje hano n'abashuti banjye ngo barashaka kukubona senge ngwino ubiyereke rega nabiyemeye wose ngo baragushaka kukubona sinzi ariko harimo na byawe ngwino yewe ego nibyo mani nibyo Kazizi burya aratwika. uri kumva rero njye wa mugore w'agaciro aseri kujana nta gahunda dufitanye ese kumuberera umushi anje we aka kanya ngiye ngo kunyihakanye bigenze utaka kanya ko wowe nawe mucanye ariko anje we anyihakanye koko kumugaragara imbere y'aka kagabo reba imyenda kambaye reba ariko banze ndebe imyenda z'umupira wambaye uranyihakanye koko aka kaje komande mu busuwisi icara n'ubundi ntabwo nagukunda kagumana narakibyogoje naragitobanze gumana none se kaburaranye icyumweru cyose mutwaye bamwita nde amwita Devote uyu Clementine nzi ambabwiza ukuri Ntabwo tuziranye. uri inshuti yanjye Ni ngombwa mbere mbonye. gira gutya wowe narakuriye narakubye amajoro mba atanu mubwire gumana we gumana niba ari wowe akira akazi akira tandukanira aho ngaho akira twigendere n'uwo nguwo iki n'ubundi aha ngaha reka mubwire yewe uzadukenera Wowe nyampinga wo kwa Karori duturanye. Kazizi uragendesheje. uretse mbaze Kazizi akantu gato. Kazizi ko watuzaniye inzoga ntambona zashize. Kazizi ko watuzaniye inzoga nkabona zashize utarabanyeka n'ikintu cya muntu cyaje hano. agiye mubana numiwe Ubwo ndabigenza gute? none se ikintu cyabazanye hano ni ukunywa cyanaje kubera kwanjye Nyine sibyo ndimo ndakubaza se. Ariko n'icupa wampaye ngo Uwo mugeni wa koperative uje kutwereka ni we mugeni wawe. kera mushaka kudutanya koperative se koperative ni koperative yahe koperative yo mu bisheke yo mu bijumba Komereza aho iyo mbonye umuntu agiye kwiyahura mwereke imugezayo vuba vuba. Ariko Mu minsi mike uzicuza wa mugabo. oya garafure nta ntugasenyera umuntu. Tuza. Uzashaka icyawe. Eregaga nitubona ikibi tujye tukivuga n'icyiza tukivuga. Ndabizi ko ufite ishyara bamurangiye inzara ngo baramujyana. Nta shyari mfite n'umuturanyi wanjye. abantu bose wite ku byabo ahubwo bari gushaka kugira ngo bagusenye ntukundane na sheri wawe Kazi yitunze. akira sha akira burya rero mugabo yes reka genda kubwira ubu uzubakira ukomere uvuze rero ariko sibo namuriyeho rimwe ryonyine nta kinini nigeze mbona oya nako mani nako mwize mushinge rukomere gusa umva noneho kuvuza ibintu bya mugabo sha none mukomere jene nabundi rero ndagiye kuko ntarareka n'amatwi twakoze n'undi mugabo tuzo guhuriramo sawa sawa rakoze rero tuzosubira aho bari abahungu bite sawa sawa twagiye ndabujije nyine ntare sawa sawa amahembe y'inka Urakaza neza umugore mwiza. ujya kwita kwiyumvira ntibigenda n'ubundi ntacyo byari bimeze nk'amahembe y'inka Uzaza kurya inyama.